Nagusuje cyane ukunda ibiganiro binyura hano kuri Rwanda Cinema. Uyu ni wa mwanya twise Rwanda Cinema Entertainment Show. Buri munsi muzajya mubona makuru agezweho hani wacu mu Rwanda. Ndetse no kwisi yose muri rusange. Hamwe nange niyo mugabo Celeste na Mr. Rene. Munyemerere tugaruke ku rushanwa rya Nyampinga u Rwanda 2022 aho riri kugana ku musozo. Amasaha make atambutse umuhanzi Itahi wacu Bruce Melody yasuye abakobwa 20 muri bootcamp baraganira baririmba ndetse barabyina bamubaza ibibazo nawe asoza ababaza ibibazo. Bruce Melody atangiye abaririmbira indirimbo yitwa Bado akurikizaho Catherine. Iyi ndirimbo yaririmbanye n'abakobwa bishimye bari gucurangirwa n'umwe mu bakobwa bayitabiriye Miss Rwanda 2022 witwa Amanda. Bruce Melody yongeye afata umwanya arababwira ati nitwa Itahi wacu Bruce Melody, imyaka yanjye yo sinkunda kuyivuga gusa niyo nyivuze abantu ntibabisobanukirwa neza. Yagize ati mfite imyaka 25 n'amezi 70. Ibi byasekeje abakobwa 20 bari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022. Ati natangiye kuririmba ndi muri korali, ati nakuze nkunda kuririmba muri korali, ati natangiye kuririmba bya kinyamwuga mu 2012. Ati maze imyaka 10 mu muziki hano mu Rwanda ndetse ndishimira yuko Afrika yose ndetse no ku isi abantu benshi bazi ibihangano byanjye. Abakobwa 20 bari guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2022 nabo bafashe umwanya babaza Bruce Melody ibibazo bumva bashaka kumubaza. Ibibazo Bruce Melody yabajijwe harimo ibibazo byinshi cyane, bimwe mu byo tugiye kubagezaho. Umukobwa umwe yabaje Bruce Melody ati usibye kuririmba niyihe mpano yindi ufite? Bruce Melody ati impano mfite niyo kuyoba. Ibi byasekeje abakobwa 20 bari muri bootcamp. Nubwo abantu bambwira yuko mfite impano yo gusetsa ariko impano ndi mfite niyo kuyoba. Ikibazo cya kabiri Bruce Melody yabajijwe ikibazo kigira kiti iyo kuririmba byanga wari gukora iki? Bruce Melody ati nago byari kwanga pe, gusa niyo byanga niyumvamo gucuruza, numva nari kuba mfite umucuruzi ukomeye muri Mateus. Ikibazo cya gatatu cyabajijwe n'umukobwa witwa Nshuti Divine Mheto, aramubaza ati ese Bruce Melody ni gute wahanganye n'ibibazo wahuye nabyo mu myaka 10 maze mu muziki? Bruce Melody ati niyo byagenda gute nagowe cyangwa njyewe wakwibashisha mu bibazo? Ati byose nayifashijwemo n'Imana. Ati kindi nakuraga ibyanjye iby'abandi nkajugunya kure. Ikibazo cya kane Bruce Melody yakibajijwe n'umukobwa mwiza cyane ndetse uri murahabwa amahirwe yo kwegukana ikamba rya Miss Rwanda 2022 Uzindana Kelia, yagize ati ese Bruce Melody niye ndirimba ukunda kurusha izindi? Bruce Melody yisekera ati mu ndirimbo maze gusohora na ndirimbo nkunda kurusha izindi kuko indirimbo nyinshi nizo narasohora. Ati indirimbo mba ndi gukoraho indirimbo igezweho ngiye gusohora niyo mba ndi mu rukundo kuko nyumva kenshi murambabarira gatoya. Bamubajije ibibazo byinshi ariko byose yabashije kubisubiza neza kandi mu bwenge bwinshi. Munyemerere rero ku bibazo Bruce Melody yabajijwe tube tubihini ahangaha, ubwo tugaruke ku bibazo Bruce Melody yabajije abakobwa 20 bari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022. Ikibazo cya mbere Bruce Melody yabajije ati ese ni iyihe nzoga yakozwe bwa mbere mu Rwanda na Bralirwa? Abakobwa benshi yabanje kubacanga ariko umwe muri abo yagize ati ikinyobwa cya mbere cyakozwe na Bralirwa ni Primus. Bruce Melody aravuga ati mu muhamashyi bamuhamashyi. Bruce Melody abaza ikibazo cya kabiri agira ati ese iyo nzoga yakozwe mu mwaka wa ryari? Mu wuhe mwaka?
Linda yagize ati iyo nzoga yakozwe mu mwaka w'1959. Bruce Melody yishimye bakomerezaho bararirimba ndetse barabyina. Abakobwa bagaragaza impano zabo barabyina indirimbo bita Moderne Dance ndetse bamwe bavangamo traditionnelle. Bruce Melody yabajije ikibazo cya nyuma abaza ati ese iyo bavuze kunywa mu rugero mwumva iki? Abakobwa bagisubije ari benshi kuko ni ikibazo bose basubije kandi bagisubiza neza. Bamwe bati ni ukunywa inzoga zingana zinganya ubushobozi n'umubiri wawe. Bruce Melody yishimye arabaririmbira barabyina ndetse abakobwa bagaragaza impano zabo. Reka ngushimire gukurikira ibiganiro bicu kuri Rwanda Cinema. Ciao ciao. Ciao ciao. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Thank you so much.